Nimba ufite n'umwana w'imyaka 12 na ni ipantaro ishobora kumukwira. Oya. Kandi kandi byishura cyo kugura nka. Sawa cyo gutwaye. Ndi ngenda n'ahe. Kwarenze, kwarenze. Kibazo. Oya naga ninje bice porpe rurero ntwarubonye yamba narubonye twe twamenyere kubona ibintu nkabiri ngo mama rwose naga gukubeza tu imana izambabari imana izambabari nje muvuga ngo ndabyibushye ko sinzangane na ruriya rugore yewe data we bego umugore we ntabwo ari umugore wa kintu umuce ntabwo ari umugore wiye bego umugore ni ibintu birazwira ntabwo ari umugore ruriya uriya muri karitsa abantu barabizi uretse ko nanone nanjye sinabihamye ntabwo nabihamye nagiye uriya numugore numugore dore afite namabuno namabere nge nabibonye numugore amabere yose nayabonye yes we numugore amabere yose nayabonye uretse ko icyo mbyo mbona afite ubunini utabona karabwo umugabo akibye amabere sinabirwanda kandi porpo uzi kujya impaka nyine umva ngukiye nge numugore namwibone busa naberwa abagore bagenzi ariko sirika mbwira ntagare wenyine umwirashe nanjye ubwanjye sindamwambura busa ngo ndebe ariko icyo nzi none se urapa ngashete amafaranga yego mwami uriya numugore ntabwo mbihagazeho nawe ntubihagaze ujye kumubaza tugende kumubaza tugende njye ndasheta dore ngaya pore pakira njye uriya numugore ndabizi ndabya bitandayirye iyo yirye ndashira haya wirishira wirye njye ndabizi ubuki uriya numugore unamubo ego wa mugore tugiye kumubaza acimpaka mubaze numugore nta kubere niba munaziranye ariko numugore numugore boss mwiri waratamabuja akusuguko kubwe ko arije kubuja ni numugore ariko nago bona kare umugore mugenzi njye boss uvuganye kubuja umuntu kaje gatuzanye abona katuma badusobanurira umva numugore ngabwa bigenze gake acimpaka urashaka kuyarya oya ago ya sende arya nyirubwite nahari umva rata boss ntago se sha mwararindagiye ntago kurindagira boss none se mwabuza akazi oya twa tugiye imaga simbona ufite imyenda rwucuruza ucuruza abone imba wenda ushaka kugura agapantaro mwatugura boss imyenda ntago yenze none se waretse kurindagira wowe uvuze ngo njye ndamubwiye ngo hari umumama nakunze ubyibushye w'amataye meza ngo nanjye imana izambaremze iguhenda nanjye mpita mvuga ngo uriya ntabwo ari umumama ni umugabo ariko n'ubundi twese turi kujya impaka ntawe ubizi ibibazo birabwira ku izina ry'imana ubu murarebye musanga ari jyewe muza gufatiraho umwanya wanyu mugapfusha umwanya wanjye ubusa mukaza kwangiza imyanya yanyu murambaza icyo ubundi bose rwose umva tukubwiza ukuri pe si byo uyu mumama njye nari ndimo mugurisha imyenda tukucaho tujya impaka ntugire ngo turakubahutse kwanjye ndi kwicuruza nawe niwo mugenzi njye nsanzwe nkubona se ariko nta bintu byinshi mpuzi ariko wowe nibwo yarakikubona tujya impaka ariko tukubonye gute ubundi tubwiza ukuri uri umugabo cyangwa uri umugore mba rero reka mbabwire bashoboka urukumva nta mpamvu yo kugira ngo njyewe mumbaze ngo ni ngo umugabo ngo umugore ngo bitsi n'ibitsi muraza kuncungira amasaha murabona iki gihe ari cyo cyo gucungira umuntu amasaha byumve byose abantu benshi atari natwe yaba no mu Rwanda muri Tanzania na hehe ariko cyane cyane abanyarwanda baribaza ngo uriya muntu ni umugore cyangwa umugabo twanateze n'amafaranga byumve rwose pe twateze amafaranga singaye amafaranga ibihumbi icumi singaye amafaranga ibihumbi icumi twateze amafaranga wavuze ko ni navuze ko uri umugore ufite n'amabere n'amataye wowe uyavuze ko uri umugore avuga ngo ni ibintu by'amabere ari kwemeza yuko uri iki umugore nge ndi kwemeza ko uri umugabo dore impamvu ari umugore bose dore impamvu uri umugore ibi bintu nyo byawe bigerekeranye wogeraho na matafari bagerekeranyije aho utari umugore ni hehe nge sinabuzwa n'iki kwemeza ko uri umugore ufite umuntu umeze nka perime umunwa ni kinyabizi none se oh ibyo bintu ntabwo bigezweho umunwa n'amanywa ni ibintu bitandukanye ibintu nyo byawe biragerekeranye wogeraho na matafari bya rukara oh ahubwo bimeze nka rukara rukara batemesheje igitiyo ahubwo bino bibora cyo kubona uyu ni umugore ajya ni ngunguri bose cyateke mugabanye ubusutwa twumvikana umva rero njyewe ndi umugabo ngaho mu ntabwo uri umugabo icyemezo cy'uko uri umugabo ni ikihe ukuri muri abihakana njyewe niba ari umugabo koko nanyereke kuko aya mabere ye aha wabyumvishije ntabwo yaba ari umugabo none twe wowe nyir'ubwitemeje ko ari umugabo nanjye nameje ko ari umugabo none urimo urabipinga mu yandi magambo bose umva tuvugane n'ubundi twashyizeho amafaranga uraho neza none ushatse kuvuga ngo ni nka bya bindi bavuga ngo ugarame numvise ibintu muri wo muvuga
sanga neza neza bihubanye n'ibyonzi. Eh ibyonzi? Iyi ni ibyonzi. Kwa twa turimo tujye impaka ariko. Njewe wowe sinzi umuntu umvise turuguhuza muri mwebwe. Njewe nzi neza. Njewe. Ari iki se? Ari umugore cyangwa se wende umukobwa simba. Yego nibyo. Enjoy. Ntabwo ari njye nyine mu Rwanda wibaza icyo kibazo. Uya remeza kuri umugore? Nuya remeza kuri umugore? Uyu nguyu ngo ni umugabo? Nanjye remeza kuri umugore. Ariko se, ariko se mu byukuri. Nta nubwo mubona. Cyakoze ariko batubabwiza ukuri. Ntabwo tubahisha pe. Musaze turimo tujye impaka. Yego. Kuva kare bigeze ubwo nyirwita avuze ko ari umugabo none impaka zakomeje ngo nabanzerekane agiye kwerekana ibintu niba ari intego ariko ufite 10,000 twateze kuva ariko kwa amafaranga yakuyapfuye aya amafaranga ko tugiye kuyapfuye nabonye nabonye umugabo ugiye amanyo angana n'umusozi koko wikaruvari amundebe none subure wagira ucaje kambabwire mwiza kumenyera sibyo nimba mushaka kumenya ko ndo umugore cyangwa umugabo mushyira inote 50,000 kuri umugabo ha mushyira inote 50,000 ubundi ndabeho iyi telefone nyikoresha mu masomo nyishyizeho akira zana hano zana hano zana hano zana hano oh no zana hano 10 hey ashako nawe urakabye iyi telefone ifite agaciro ko wowe byoroshye ibyo ari ya simbi Okay. Ako byoroshye urashaka ikibazo turayari turayari nyamara turayari nyamara turayari kura kumariza kumariza kwese no kubabeshya cyamaye nka turakore cyo cyamazimu akira bibiki abibiki kura kumariza nushaka none name akugiye kugura cyo cyamaze uje kutwereka kujya ngo ducimaka bitwara ubibiki nagi umuntu kuza naho oya Oye twese uje kutwerekera. Utangiye kugira gutya. Eh. Tujye uje kutwerekera. Ariko ubundi mureke duci impaka. Ubundi atujyana kure kubera iki? Asora twerekera uburya. Na tumara matsi. Uriya mujye mureka kubaho ku muntu kurwego rugeza aho ngaho. Na tumara matsi. Na nje sindi bukwacha amafaranga tanze. Namwe telefone. Nanjye sinyi mwa. Na twerekere hano. Ugiye gutumura amazutu. Boss ubijyana. Natwe. Inkaka ni ntini boss urama unize akima cyakuzuka ariko